Twaje gukina umupira nubwo turi ku kibuga hano, ariko imwe mu migabo n'imigambi mfite ireba urubyiruko rw'u Rwanda nuko buri murenge ukwiye kugira ingengo y'imari y'imikino ku buryo ugira ikibuga cyujuje ubuziranenge kandi imikino y'ubwoko bwose, foot, volley, basket, tennis na rugby, naho kwirukira, kwidagadura birashoboka. Murumva yuko hari abantu bajya bareba ngo mpa Imana ngo abana nibo baje kumwumva ari benshi. Je birashimisha cyane kuko nimwe dukorera bana, mwakoze kuza, birashimishije kandi byishimo mumpaye, mumenye ko ari iby'igihugu cyose, sibyo? Abana mbahaye amashyi, namwe mwiha amashyi. Iyo tuvuga abana tuba tuzi ko inyuma hari ababyeyi, abamama ni benshi hano, nabo ndabibona ni byiza, haba hari n'abapapa, ariko muzakurikirane ibyo nziyamamazaho mu bijyanye n'umuryango, hari byinshi nabivuze guhera ejo. Uyu munsi muri Kayonza nateganije ko tuvuga cyane cyane ku bijyanye n'ubukungu, ntabwo mpindura ingingo ngo nuko hano nta mucuruzi w'umushoramari waje. Hano haba hari umuntu ufite nka miliyoni imwe warajera, hari waba ufite miliyoni imwe ibitse waje hano ngo mbimenye, hari ufite nk'ibihumbi 500 kuri konti uri hano, ntacyo bitwaye kuba yatera urutoki. Urakoze musaza, abandi bana bakurebereho baguha amashyi. Niwaba ufite ibihumbi 300 nawe turamushyira mu bakungu baje hano mu gukurikirana izi gahunda z'igihugu, atera urutoki. Waba ufite ibihumbi 300 kuri konti, niyo yaba kuri momo. Murabona yuko abenshi bahari, abenshi bafite munsi yayo ngayo, murabyumva. Icy'ingenzi ni uko tugiye gutangira gutera intambwe twese twerekeza ku bukungu bufatitse. Turabizi hari abafite na miliyoni 100 bataje gukurikirana iyi kampeni yacu, ariko turabatumye mubabwire muti turabaryisata burenge, mwiha amashyi, ejo muzaba mubarusha. Tugiye kureba gahunda z'ubukungu rero zituma tugira icyizere cy'uko, kandi mwembe nimugira miliyoni 200 muzakomeze mukurikirane kwiyamamaza kw'abakandida wanyu, sibyo? Ntimuzacika intege, muzakomeze mukunde politiki, mukunde kugira uruhare mu buyobozi, muvuge muti mu mwaka wa 2024 nari mfite imyaka 10 nasanze umuyobozi wari wiyamamaza ngo ashaka kuyobora igihugu, naje kumenya ko yifurizaga igihugu ineza. Murabyumva bana? Nimunagira na miliyoni 500 muzakomeze mujye mubikurikirana, mwohereze abana banyu bajye guharanira ubuyobozi, kuko nta umudugudu wanyu ufite umuyobozi ra arahari. Nimujye mugira ikibazo kubona umuyobozi w'umudugudu, abantu biyamamaza ku buryo bworoshye. Ubushize hari abakandida bangahe mu kuyobora umudugudu? Bangahe? Uwagiye ntibabimuhatiye? Ntabwo babimuhatiye. Mujye muharanira kuyobora mu mashyirahamwe yanyu, mutange intoki, mutange kandidatire, mutere intoki mu buyobozi bw'umudugudu, mu kagari, mu murenge, mu karere, kugera ku muyobozi wa perezida wa repubulika, ku mwanya wa perezida wa repubulika. Ibyo ndiyo murabirimo gutanga urugero. Murabyumva? Mbese mbasaba amashyi cyangwa jyewe nyabahe? Murakoze cyane. Ubwo rero ya ngingo yonyine turi buganireho mukaba intumwa mu karere ka Kayonza no mu gihugu hose, irimo ingingo nyinshi, ni imwe mu ngingo ziremereye cyane z'imigabo n'imigambi yanjye. Ya mbere muri izo ngingo, ubukungu nanana
bo twabigezeho twabigezeho bo umurimo umurimo ndagira ngo igihugu cyacu kizashora imari mu murimo kuko niba igihugu gifite abaturage ni ngombwa ko n'iryari bavuga ko igihugu gikenye niyo abaturage bakenye niyo mpamvu kugira abaturage kugira ngo uzavuge ko ufite ubukungu nuko abo baturage baba bafite ubukungu baba bakize gukira bituruka mu murimo umurimo rero uri mu biranga intego z'igihugu cyacu za Repubulika y'u Rwanda buri wese aharanire kugira umurimo noneho n'ufite umurimo ahabwe agaciro awuhesha agaciro abakoresha bahesha agaciro umurimo umurimo rero uzashingira mu gukorera ku masaha kubara ushingiye ku munsi gusa ntago bihagije kuko umunsi ugirwa n'amasaha umurimo nubarwa bashingiye ku masaha y'akazi bizatuma hazamo kubaha umurimo no kubaha umukozi mukoresha si ngombwa ko buryo wakubwengura urahembwa ku munsi ntawamenya aho umunsi urangirira ntabwo bivuga yuko uri bugeze saa sita za nijoro ngo niho umunsi uraba urangije amasaha rero arakenewe amasaha ni nayo azashingirwaho kubara niba umuntu yakoze neza munyemerere mbwire abo turi kumwe babe baciye akaboge imirimo yose igomba kuba myinshi kandi imirimo yose igasoreshwa niho n'igihugu kizunguka cya gatatu ishoramari ishoramari niryo ritanga umurimo ubwo rero igihugu gisabwa kuzashaka abashoramari benshi kugira ngo abashaka akazi bagire aho bashaka akazi nyine tuzagera naho nyine twibaza ese hari imirimo mishyashya imirimo mishyashya rero biri mu byo tuba dusabwa kwerekana kugira ngo mudutore zimwe mu ntego zanjye nuko kuzana udushya nabyo birimo kongera rero ibyoherezwa mu mahanga nibyo bizatuma ifaranga ry'u Rwanda ridata agaciro ngo rikomeze rita agaciro mu byo tugomba gushoramo kugira ngo twohereze byinshi umwuga w'ubworozi ntabwo tuwushyiramo imbaraga nyinshi cyane Imana ahamya ko ashobora kwiyamamariza kuzamura ubworozi mwamutora bigahindura isura y'igihugu ubworozi burashoboka bw'inkoko bw'inka bw'ihene bw'ingurube n'amafi n'inzuki byose birashoboka biri mu bishobora gukorwa twashyiramo imbaraga tukaba abambere bashora ibikomoka ku bworozi mu mahanga icyo ni ikintu nanone u Rwanda tugomba kugerageza kwigereranya n'ibindi bihugu kuzageza ubwo batuvugaho ko ari twe bambere bashora ibikomoka ku matungo mu bihugu by'amahanga birashoboka birabyo kuvuga ngo ibishyimbo n'inyama ndagira ngo iyo mvugo icike inyama z'ibinyama n'umuturage ry'inyama nyanyama ubwo rero bisaba yuko ubworozi bushyirwamo imbaraga ikindi rero ni uko ubukerarugendo dufite ibintu dukuraho ubukerarugendo ubukungu mu bukerarugendo bigomba kongerwa ibindi bishyashya hari ubukerarugendo bwo mu cyaro budashyirwamo ingufu ariko hari n'ibindi tugomba guhimba bishyashya mu bukerarugendo tukongera tukarema ikindi kintu gishyashya hari icyo nteganya gutangaho igitekerezo muri Crete Zaire Nili dushobora gukora umuhanda ku mugongo w'icyo bita Crete Zaire Nili umuhanda uhuza Kongo na Nili noneho kuko abantu bakamenya ko u Rwanda ari agasongero ka Afurika urabona inzuzi nini cyane za Afurika rumwe rugiye ibumoso urundi rukagiye iburyo biba biturutse mu Rwanda hari n'ibindi bisanzwe bizwi tugomba kubyongerera agaciro niba hari utaragera i Kigali ibihari nabyo dushobora kubyongera uburyohe bwabyo ndetse sinzi abanyakayonza abantu bageze i Kigali sinzi wari bwasure ninde wasuye convention center hano warayisuye nta wundi urayisura yego mwarakoze mukomeze mujye muza rero ko nubwo tuyifite ni nziza biri mu bintu byiza cyane byagezweho n'ubuyobozi buriho kugeza ubu ariko ntimuzagire ngo ubuyobozi bwaza budashobora gukora ibindi bishyashya dushobora no gusaba uburyo igihugu cyayongerera izindi etaje ikagera nko muri etaje nka 400 bikavugwa ko
mu Rwanda rufite imwe mu nyubako iri hejuru muri Afrika. Hari uwashobora kubaka indi ahereye hasi, ariko ubu n'uwashaka yafata iyo dufite akongeraho izindi za etaje tukagira nka metero 400, twahita tuba mu icumi ba mbere ba Afurika bafite inzu ndende. Ubwo rero muzakomeze muyisure, ibyo n'ibikorwa bizanayongerera n'abayisura. Gukomeza gutsura ishingwa z'inganda mvamahanga, ishingwa ry'inganda mvamahanga ni umukoro nzaha abanyarwanda cyane cyane baba mu mahanga. Niyo waba uko uterura ibikarito, niyo waba utwara amakamyo uri mu mahanga, ikoranabuhanga bafite jya utekereza kurizana mu gihugu cyawe. Umunyamahanga, umunyarwanda mu mahanga uzashora, uzashinga uruganda mu Rwanda ashingiye ku ruganda akoramo mu mahanga, akagenerwa ikamba nk'intori iyo ari yo yose, ari nayo mpamvu itorero ryo mu mahanga saba ko rihabwa ingufu. Hakaba kugabanya inyungu z'amabanki, amabanki yo mu Rwanda afite ingeso yo gushaka gukirira ku baturage, ku bakiriya bayo. Amabanki nashinge ama business yazo akiriremo, tuyaha amafaranga ashinge business yunguke, aho kugira ngo yo aduha amafaranga atwungukemo. Murabyumva, ni ibintu bitandukanye bikomeye tuzasaba. Hakaba rero nanone ubukungu bw'umuturage. Ubukungu bwa mbere bw'umuturage ni ubutaka. Kuba ubutaka bwarahindutswe ikintu gikodeshwa ni nk'aho babutesheje agaciro, babusubiza umuturage w'umutungo we, nawe ajya yicara avuga ati ni umutungo wanjye, musorera ari uwanjye, ibyo kuvuga ngo urakodeshwa biveho. Ibyo biri mu byo nifuza, kandi abenshi nzi ko ni ibitekerezo biba byavuye mu baturage. Hari rero n'ibindi byinshi, ariko nateganije hano muri Kayonza kuvuga kuri iyo ngingo. Izindi ni uko namwe mufite ijambo, mushobora kutubwira muti hari ikibazo iki n'iki twifuza yuko mwazagikoraho iki turamutse tubatoye. Niyo mpamvu mbahaye ijambo, murakoze.